hari ubuvandimwe, nta ngengabitekerezo, nta macakubiri yaharanzwe hano muri ibyo bihe bikomeye. Ibyo rero ntabwo byizanye, turi gushimira. Tumuteze amatwi cyaza kutubwira dufite inyota, ubundi ni ukuri dukomeze twiyubake, dushake igituma tuzabaho neza kurusha ibyabaye 1994 na nyuma yaho gatoya. Nshimye, ntabwo niwe mbahagurutsa ngo mberekane, muraza buri wese araza kugira umwanya ariko cyangwa se tumenyane, ariko hari abantu benshi bavuye hirya no hino. Mwese mwumve yuko tubishimiye kandi tunejejwe no gusangira namwe ibiganiro by'umugoroba, tugahuza umutima dushaka kubaka ibyiza kugira ngo jenoside n'ingengabitekerezo yayo bicike burundu, iyo tuzongera kubaho ukundi. Murakoze cyane, murisanga. Imana ibahungisha kandi bane natwe. Murakoze. Uyu mwana w'umukobwa mureba ni umwana arangije kwiga, ni mukuru w'aba ngaba, ni murumuna wanyu, n'umukobwa wanyu, ni mushiki wanyu. Sere Epifani nza gucisha inkoni tuvangaha, turizotanye, turaziranye, twinjiriye rimwe, twarabanye, twararuhanye, twakoranisha icyo dushaka ariko kirimo urukundo twese. Muraho, nitwa Lorraine, ndi umukobwa wa mama Hélène nk'uko amajije kubivuga. Nize muri lycée Notre Dame de Citeaux guhera mu 2009 kugera mu 2014, ubwo ni imyaka 6. Nishimiye cyane kubana namwe rero muri uno muhango wo kwibuka abazize jenoside, abatutsi bazize jenoside. Twibuka mu by'ukuri, twibuka tuzirikana abo bazize jenoside, tubagarurira kugira ngo tubagarurire icyo cyubahiro bambuwe, ndetse no kugira ngo ayo mateka yacu tuyigireho n'amahanga yigireho, kugira ngo ibyabaye bitazasubira ukundi, haba mu Rwanda ndetse no mu isi muri rusange. Jenoside mu by'ukuri yateguwe igihe kinini cyane, ni nk'imyaka nka 35. Batangira batandukanya abantu, bakaza bakavuga ngo wowe uri umututsi, wowe uri umuhutu, wowe uri umutwa, bakabibiba mu bantu kugera aho babyemera, bagatangira kubatandukanya, bakavuga ati abatutsi n'abameze gutya, abahutu n'abameze gutya, bakababuza gushakana, bakagera naho babambura ubumuntu, bamwe bakabita amazina y'udusimba kugira ngo koko babone ko abo bantu badakwiye kubaho. Mu by'ukuri urebye amateka yaranze igihugu cyacu, ubona umwanya wahawe wafashwe habibwa urwango. Ubitekereje ni ibintu biteye ubwoba cyane, ukuntu umuntu, abayobozi n'abandi bafata icyo gihe cyose bakabiba urwango, bakarwuhira kugera aho abantu bica bagenzi babo. Mu by'ukuri nta muntu wagakwiye kugeza iki gihe uwabonye jenoside cyangwa se wakuze, twebwe bavutse nyuma tubona consequences zazo, nta wagakwiye kugira ingengabitekerezo ya jenoside umajije kubona ahantu jenoside yageze. Ntabwo ikibi gikurwaho n'ikindi kibi, nta nubwo urwango rukosorwa n'urwango, ahubwo urukundo rwo rwonyine nirwo rushobora kongera kubaka u Rwanda ndetse no kubaka isi muri rusange. Njya nibuka twiga muri secondaire, mama Hélène yakundaga kutubwira ati maze sha mugiye gutaha muzafate akantu mwandikeho urukundo mu binyuguti binini cyane. Ati nihagira umubyeyi ukubwira ati hariya ntukahajye, wenda umuryango wabo waratwiciye,
hariya uriya mwana ntimugakine ntabwo imiryango yabo twumvikana, tujye uhita ukazamura aho wakabitse mu mufuka ukamwereke. Mu by'ukuri yatwigishije urukundo mu bintu bitandukanye, mu buryo butandukanye. Yahoraga rutubwira cyane. Abazi lycée Notre Dame de Citeaux hari slogan ihari ivuga ngo byose mu rukundo. Urwo rukundo rwagakwiye kuranga twese umuntu uwo ari we wese, kuko nta rukundo ibintu byose birapfa, kandi iyo ruhari rurema ibyiza byinshi byiza. Rero igihe twe twibuka, murabona insanganyamatsiko y'uno mwaka igira iti twibuke jenoside yakorewe abatutsi, turwanya ingengabitekerezo ya jenoside, dushyigikira ibyiza byagezweho. Twe nk'urubyiruko ruri aha, ndavuga njyewe n'abandi banyeshuri, igihe tugezemo tugomba gutekereza, tugafata umwanya tukicara ukavuga uti ni iki nakora kugira ngo niteze imbere. Numara kugera kuri icyo kintu kiguteza imbere, nta kabuza uzaba uteje n'isi n'u Rwanda muri rusange imbere, ndetse unazirikane kubaha mugenzi wawe ndetse n'igihugu aho kimajije kugera. Narwigishijwe cyane na Sœur Hélène. Namwe aho muzajya hose mujye muzirikana urukundo, mugire ako gapapuro cyangwa se mubyandike ku mutima, ahantu hose muri murwanye ibyo abantu bashingiraho batandukana, ahubwo mubereke ko hari byinshi byagakwiye kubahuza. Murakoze. Arakoze. Ndumva naho atari birebire ntimuzi icyo mukuyemo. Rero nanjye bansabye umukoro ukomeye, ariko umwarimu ntajya buri kintu avuga, ntangiye no kuva mu birindiro. Mukundire banze Epifania yansabye ngo nimvuge bike mu byabaye hano, ariko nawe arabizi ko bingora. Nawe byaramunaniye kandi amaze iminsi agihari, kandi niba ufite byinshi byo kuvuga, kuko we hejuru yo kwibaza yari afite agahinda kenshi cyane, yibaza iwacu bimeze bite, agahora ari muri bimeze bite, se ubu bimeze bite, kandi byari byaracitse. Ariko twarakomeje turagenda, nakomeza kurera u Rwanda, kandi nta munabi, agahinda ko n'ubazagakira bitinze, ariko yakoze ibyo yashobora gukora, ahubwo niwe gushimirwa cyane. Ukabaranga rwose, umbabarire nanjye ngutere umupira. Inzira twanyuzemo yari ndende, nubwo twayifashijwemo na Rugira n'abandi barezi bari hano, harimo abakiri hano nababonye. Ndabashimira by'umwihariko barimo Professor Athanazia. Sinzi niba hari undi twagendanye muri urwo rugendo ukiri hano, ariko Athanazia namubonye ari uriya nawe ni Sekumbata bikomeye cyane, yarwanye intambara y'Inkundura. Hari n'abandi benshi badahari, hari n'abatakiriho, ariko ni Imana yatugiriye ubuntu, ntabwo ari twebwe, kuko iyo tuba twe ntacyo twari gushobora, uretse ko yaduhaye kwemera n'urukundo twashoboraga gukoresha mu buryo bushoboka. Ntabwo mbigira birebire kuko barabibabwiye bihagije, n'abandi bazabivuga. Njyewe nemera kuza, nashakaga kwibwirira abana bato cyane kurusha abakuru, ariko ibyabaye hano n'agahomamunwa wa mushehe yabivuze. Gusa akanyuranyo karimo nuko muri ino kiliziya ya Rwamagana nta muntu waguyemo, ahubwo nibo batweretse ko Mukotanyi yageze hano. Abantu bake bari barashoboye kujyamo, bari abasore cyane cyane, kuko bo bari bazi imyambarire n'iki. Ku itariki ya 20, tariki ya 20, ubwo ari byo nasimbutse nyine, niho abantu batangiye kuza kuzirikanya abantu bo mu bitaro hano, bagiye kubica n'interahamwe, bagiye kubica. Mukotanyi barahageze, hanyuma zamuka n'akavura kenda kuba nk'aka, ndizera ko kaza kugwa. Barazamuka bageze hariya, abana b'abasore bari mu munara, abakuru bari mu rundi ruhande rugana hirya, murumva. Noneho bahita bababona, barabamenya, bagenda bamanuka bakingura kiliziya mu muhanda, ubuzima buratangira. Ntabwo twabura gushimira abo bantu batubanye kure, kuko nk'uko byavuzwe,
hari bisi yaje barasiye hariya muri kariya gakombe ka Byimana, ngira ngo mu buhanga bwinshi Mukotanyi yari afite ashobora kuba yarafashe amakuru y'umuntu wahagunda amakuru w'i Kigali kuri Rwamagana n'ikirungo byananiranye, noneho ikiroro cy'abari cyakoresha, hanyuma babwira ko baje bamenya aho bahurira nabo. Iyo bisi yahamaze igihe cyane. Uwo munsi rero niho bari baje kurangiza umurimo ukomeye cyane kuri bo. Natwe twarimo bari gutera kuko bari barabanje kwa Frere mu bene bikira hani Gatagara, ruguru iriya mu Kibikira bari baduteye grenade ariko ifata ubusa, hari abantu bari bahungiyemo baturutse mu Karange baza baje hano mu bene bikira. Bahageze kuko hari mu rugo nkaha la sœur Claudiane aza kutubwira ati nyamara mfite abantu benshi cyane baturutse mu Karange, abo bari abagore n'abana gusa, ati barashonje niba aricyo mwadufasha. Twari abakungu hano, twatetse polici tuzuza ibisafuriya binini cyane dushyira mu modoka yari yazanye, ariko ntiyabihagejeje ko ageze imbere y'umuryango. Umuntu witwa Nkunda mwese mugomba kuba mumuzi, sinzi aho ari uyu munsi, ariko niba ari imbere y'ababyambuye bambuwe ngo zana kontaki, kubera ko bari bafite imodoka yari yanditseho Muvoma, ngira ngo hari niyo mpamvu baravuze ngo imodoka ni yacu, ngo zana kontaki. Yabaye kontaki nyine batwara imodoka n'ibiryo n'amasafuriya, ntawamenye irengero. Nyuma rero tuza kwicara, Epifani yari mame wacu, turamubwira none turagira dute ko babana inzara iza kubica kandi ko bamaze iminsi bagenda urugendo rurerure. Hari umukozi witwa Feliciane, Imana imwakire, yarapfuye. Twize uburyo bwo gushyira ibiryo ku ngorofani. Mwebwe ibiryo ku ngorofani mwabirya? Ndaje shanda babwira mwebwe. Ku ngorofani turamburaho ibipapuro bya polici, ugashyira mu ruhande rw'imbere rwiza, ukarambaho plastike, uyu munsi badukubita. Hanyuma ugasukaho ibiryo kugira ngo umuntu baza gukongerwa apfundikira agacunga ingorofani akayambikiriza hariya. Ubu hari agateme nta kari gari zaresikariye, kandi gutinya kujya mu muhanda byari bikomeye, kugira ngo ashyire abo bantu bari mu nzu iri hano haruguru ihatambitse. Twari twasabye ko babimura bakabashyiramo kugira ngo bicwe n'inzara, kandi ntabwo twari gushobora kujya mu bene bikira, hari urugendo rurerure. Ubwo rero byaje kuba iyo grenade. Nkunda bari buriye bamenye ko abantu bicaye hanze, baraza bateramo grenade, baziteye ntihapfa abantu benshi, hapfuye abantu 3 ngira ngo. Bibaza aho abandi bagiye, birirwa bashakashaka kugeza bamenye aho baganiye hari inyuma. Nuko baje gutera grenade nijoro, icyo gihe imvura yari yaguye, Imana ikinguye ukuboko. Iyo bateye ku nzu ntabwo yapfumutse, indi barakaye batera iwacu hariya bagira ngo nimo bare. Ubundi bakunda gusakuza tugeze tubacecekesheje, banza bataramenya aho baherereye. Bigwiriye iwacu, ariko nta muntu wapfuye icyo gihe ku buntu bw'Imana. Ibindi byakurikiyeho ni birebire cyane, n'ibyabanje byari birebire cyane. Ngira ngo buri wese yabayeho ukwe, nta wari uzi ibyo undi arimo. Ibyo nabayemo bariya ntibabizi, n'ibyo barimo nanjye hari ibyo ntazi. Gusa njyewe nari mfite isafuriya ishyushye cyane ku mutwe, kuko nagombaga kumenya ibiri mu rugo. Ntabwo ari umwanya wo kubisubiramo, kuko Imana yatugiriye ubuntu, turabisiga inyuma turebe iby'imbere yatugiriye. Gusa icyo navuga nuko twagerageje, nagiye gushaka umuyobozi wari commandant de place hano, nawe wari wajujubijwe. Hari iradiyo iriya Mukotanyi yakoreshaga, yigeze kuvuga ngo niba bose bakoraga nk'amajoro Hakuzi yaremye ngo igihugu cyakira. Baba barabyumvise abajandarume bamuhindura rero icyitso kibarimo. Yagenda akoresha inama ku manywa y'umutekano, kuko yafataga abantu akwakira mu ngo akabegeranya. Yakoresha inama y'umutekano rwose mu cy'abantu hamwe ibintu bizagende neza. Ababungiriza be bandi bakabyumva, bagataza saa 8, we yamara kwinjira mu nzu bagasubira inyuma bakajya kwica, bagakora indi nama. Nawe ngira ngo yapfuye umutima we uremerewe cyane, kuko niko byamugendekeye, niko bishe mu Karange hariya. Ndibuka ko padiri waho yari yaje kudusaba ibiryo, nawe twamuteguriye imifuka ya polici, twamuteguriye amata, twamuteguriye ibiryo, avuga ngo agiye gushaka imodoka yo kwipakira. Byarangiye nta atagarutse, tuza kumenya ko bamwicanye n'abakristo be hariya n'abaturanyi. Ubwo rero uwo musirikare nako n'umujandarume nabonye binyobenge kumureba, mbona nta muntu ugera hano. Uwitwaga Kuriro wari sous-préfet, we yari yaje mu agenda mu hano n'amaguru. Ndamuhamagara rero wa mugabo we, murimo kugenda muri abayobozi kandi jye mfite abantu mu rugo ariko ntabwo mudutabara. Aba bantu nzabagira niko nta bundi bushobozi.
yaraje agera hariya mu imodoka nawe ugagenda udushakira abantu baza kudufasha murebe uko mudukura aha hantu sinzi aho mutujyana hanyuma mu ndebere ni munyagahara abakira bacu ko bakiriho yarahuye hise afata imodoka nari mfite video ya mazutu byari kumwe yari furgonette ya Mazda nk'iri ya taxi acaho n'uyu munsi sinzi irengero rye umuntu wanyuma amubonye ku Kibuye imodoka yarapfuye ijisho rimwe ubwo ndamugaya ku mugaragaro kandi yari umuyobozi kugira ngo ndimo kubwira aba bakuru shaho ariko namwe ndaza kugira ngo mwumve ko kuyobora ntabwo ari ukwikunda ahubwo yaramanutse ngo apakira imiceri hano muri rizikiti ahita agenda. Uwo mugabo rero akuze yaremye Imana imwakire nawe nageze yarambwira ati jewe nanjye ndavuga ntibanyumva ariko mfite umuntu umwe ari umukapiteni umwe aramubwira n'abandi bajandarume yumvaga ahari abona ari bazima ati mugende mukore liste amaliste y'abaturanyi hano bamwe na bamwe segombwa amazina turaza dukora liste y'abana n'ababyose n'abarimo n'abari bazwi n'abatazwi ati maze mwerekeze ya Nyanza cyangwa mwerekeze ya Butare kuko nyeka ko ibintu biri nahangaha bizashira bikarangira mukagaruka kandi abo niho hari amashuri menshi bashobora kubakira. Nimuseke cyane kuko naje mpakira imodoka ya kamyoneti nari maze guhabwa n'abazungu ba Luxembourg muzi ko ziriya modoka zitwara tone 2 cyangwa 3 baza twarashyizemo 5 yari kiri muri rodage afite ibirometero 2000 gusa birengaho gake umubikira bwa mbere Perpetua yinjiramo ari ubwa mbere yinjiyemo twipakiye amakara twipakiye inkwi uturyo utuki twimpinja twari dufite ngwaha wenda mu nzira ruko byagenda ntabwo byaduhiriye twaragiye twagerageje guhunga mu nzira baduhaye tugeze ahantu hitwa Karembo ni hano hakurya nabuze umutima wansubizayo ariko nzareba uburyo njya gushimira Imana kuko yaduhereye igitangaza kitari kinini ariko cyabyaye ibintu binini. Twari kubanza guca hano uwo mukapitene yitutazi Rwanda aravuga ati nuhaca ikabuga baratema abana wihaca inyuri yizazo ayibukwe rwa Busoro turakata turagiye bari bose twari kumwe n'abandi batarahangaha abavugwa n'abatavugwa turambuka tugeze ari Karembo hari isoko ni naho bari barayibiciye uriya mudepite Rwakagabo bakatubwira ngo mwebwe murarata iki ko n'umukemba wacu twamwiciye imva ye yari inyuma gato yariho baraye bamutabitse bahatwereka tuhareba aho Karembo rero niho nakuriye amasomo akomeye cyane kurusha yandi kuko ubundi ibindi ni byinshi Imana yari yatugira ubuntu ariko niba hari ahantu nagize ubwoba mu buzima bwanjye naho ngaho kuko nasanze abantu bakuru abantu ngo barimo babiri amashusho yanze kumva mu maso aribo bayoboye ibitero by'abantu batema bafite imihoro y'inyama zimaze iminsi nta waruzi byabaye ko bari bararangije koza basigaye batega bahise n'abagenzi. Aha rero ngarukiye bano bana mwabana mwarimo abana bafite imyaka 7 8 9 10 bikwije grenade bakenyeye biteye ni naho naboreye grenade sinari nyizi akana k'imbwa rwose k'imyaka 7 kakagera gutya ngo Mansera ngo muri no modoka ngiye gutera yarafite imeze nk'iyi microphone mfite akambwira ukuntu ikora byatumye mbyiga kubimenya ngira ngo nanjye ngiye mu gisirikare nabibaje ariko nibikabe akambwira ukuntu agiye gukurura akagozi uyingiye akajugunyamo nkagenda ngahenda mubona umuntu w'imyaka 40 uhenda imbwa y'imyaka 7 mwumva uko bimeze kandi nge nari nashiritse ubwoba ariko noneho tugiye mu mwanya wabari abantu baziraga kayengo murira ko ati ndakwica utazi n'icyaguhora tujye muri iyo mudu twumva ubwo bwoba abantu bari bafite mwumva ukuntu byari bimeze abana batoya bangana mwako tucaye imbere kubona umwana yarandijije arebye umwana umwe mu nari mfite ngo yabuwe gatukura ngo ndakurarana ngo nzakwiceje mwumve mvugo abakuru murayumva mwumva kana k'imyaka 7 kisararaga kavuga amagambo mwumva ko isi yari yageze nyine twabonye umubyeyi bihetse umwana nahamwe imyaka 25 ahetse umwana mu ngongo atera umuntu 10 bazabibabwira abana twari kumwe bari ku Kibeni bari badutije cyakoraga dige hano ya Cyarugo cyari kirekire cyane ku buryo bagiye mu bantu benshi cyane
nkagira ngo rero icyo gihe ngira ngo abantu sinzi uko nabyita se ni ubugome mu mutwe ubwenge bwose bwari bwavuyemo, ari ubw'abicanyi ari ubw'abicwaga, kubona abantu 10 bari ahantu umuntu umwe w'imbwa akaza avuga ngo mwese muhaguruke, mugahaguruka kandi uvuga ati turajyayo, bakabasohora abantu bakaza ati mwese mututsi mwese haguruka, akihagurutsa nta n'umubwiye. Iyo mvuze umututsi ni amazina twahawe ariko byabayeho, nta gitangaza gihari, byaravuzwe. Umututsi, umuhutu n'umutwa ni amoko twahawe, tugira igihe tuyafite, hanyuma iyo tuyakoresha si uko hari agaciro tuba tuyahaye. Kandi ndizera ko mwebwe nta gaciro mubiha, ariko twe tubivuga twabibahemo kuvuga ngo uri umututsi n'uyu munsi nyine radufata akavuga ati nyine twebwe abatutsi twari kuko cyamufasheho, twebwe abahutu twari kuko cyamufasheho. Rero nimukagira ipfunwe ryo kubivuga, mujye mubivuga mubyubakisha, ariko byabayeho n'amateka, sibyo? Ngira ngo nacyo gituma kenshi ibintu bitadushiramo, nuko ujya kuvuga ngo maze rero disi aba wari ugiye kuvuga abahutu karimira, wari ugiye kuvuga abatutsi karimira, ugira ngo urapfa. Ariko ngira ngo ibyo bintu byagombye kutuvamo ari bakuru na mu bayobozi, muzafasha abantu kujya batinyuka ibintu tubivuge ariko tubyubakisha, tudasenya. Twebwe twarayobotse turabivuga i Kigali, ukabivuga ariko ubyubakisha, ntitukabikoreshe kubwoba. Sinkakurebe ngo mushake nk'umutu cyangwa umututsi, ariko ko habayeho abantu bitwa abahutu n'abandi bitwa abatutsi. Abo batutsi bapfuye bishwe na bamwe mu bahutu, ntabwo twatinya kubivuga. Ariko ntabwo twavuye abahutu bose bishe abatutsi, nabyo byaba ari ikosa. Nagira ngo rero nuko narimvuze ngo abahutu abatutsi mutaza kubifata nk'ingengabitekerezo, ngira ngo barayidusobanurire bihagije. Ubwo rero tugeze aho ngaho, uwo mudamu yishe umuntu tureba, umuntu uhetse umwana akica. Mu byumve mwumve ibyo twabayemo. Ibindi by'udukonzo bajya gushyira ku majosi yabo bose, na nuri yarimo warimo nyahura, we yagize Imana, baramubwiye ngo wowe wacu bamaze kubwoba, bamaze kumugera kure, barambwira ngo ariko wowe kuri uwacu ngo uri mu biki. Icyo gihe yari akibyibushye tutararya ngo tumucure. Twize ubwenge bw'uko umuntu yicara imbere ya vola ukibyimbisha ukaba munini kugira ngo abantu bane ko munini ari umuhutu. Niko yabigenda, si mubesera nguriye. Noneho bakaza bakamubwira ngo nazane kontaki kugira ngo asohoke mu ngizima Imana ngira umuntu yasohotse. Noneho kubera ubwoba, izuba, inzara, kwibaza cyari cyatutubikaje. No kumaiwe ngoya kuri wacu ngo uri mu biki ngo humura, ariko byaragukijije inshuti yanjye, uri bukudukoryo twakurikiyeho ni byiza. Rero nagira ngo mbabwire ko iyo abantu bageze aho bapfa mu bwenge, bakajya aho bapfa mu bwonko, urukundo baruvanye mu nzira. Nabwiye abana bane, ariko abo basaza babiri b'abarimu navuze ntibagirwa mu mutwe, nabwana ko bambwiye ko muri abarezi muzi Imana icyo ari cyo. Aba bantu muzi ko ari abantu b'Imana murimo gutangira, murimo kwica, ngo nta Mana ikivuga, ngo nta ikiriho kuri Imana yari yavuye ku isi. Nuko byageze ubwo muri ubu kidodo umuntu yabaga afite. Jewe se babwira icyanjye sinamenya kukibabwira, kuko abo bantu bose twari kumwe bari ku mutwe wanjye. Imana yangiriye ubuntu rero, numvise binyobeye, ndeba agahungu kari gahagaze ubona nta kintu gafite, ntiyushaka ko wica kandi uri umwana. Nuba mukuru abantu bazabaho ngo yarungiye ntabwo nica, ngo nibere hano nanjye batanyica, ngo ahubwo ngo nimutambuka ngo barabica bashyire muri Mugesera. Ubwo mba ndabonekewe, menya ko ibintu byacitse. Nasabye Imana igitangaza nyuze kuri Bikira Mariya, ni akantu gatoya ntimugapinge kuko kagiriye ubuntu. Navuze ni Imana, none bo umubyeyi Bikira Mariya navuga, wowe uranyumva ko njyewe ndi umunyabyaha? Haza akantu ngo vuga musubireyo tugaruke hano. Ni byinshi naragiye njya kwa babishanye n'imihoro yabo, ni rero muteke dusubireyo bwije. Byari maze kuba nka saa 11. Ngubundi mwajyaga hehe? Ngo mwahunze iki? Tituzagaruka ejo mwongere muduhe inzira. Ubwo rero barambwiye ngo nzaza n'amafaranga menshi, bampa uburenganzira bwo kugaruka, ariko mu kugaruka nayo ari inzira y'umusaraba ni ndende. Turagaruka tugera hano, noneho mbagize ibyago bikomeye ko abantu bari bamaze kugaragara n'abahigwaga bayibaho bari barimo.
ko abandi twahuriye mu mayira baje hano binjiyemo, hanyuma ndongera ndege nkunda kuko harimo bimbere kuza hano mu kigo twari tuhuriye hari hagati, ariko umukapiteni amutogesha vuba cyane amukuramo, badusigira abandi babiri ngo bazaturira, ariko sinabizeye nabo harabona ari abategetse guhagarara batarenga nkirirwa ari byo baragiye. Bari bafite imbunda yo kujya nayo nayo ifite nari ifite ikomeye yo hejuru. Nuko twagerageje kujya dusesera aho tubonye, abakunda bakajya hehe n'abandi hehe, n'utinya najye muza akajya mu rutoki. Ubwo twari twagwiriye, gusa amahirwe twagize twaryaga rimwe ku munsi, twashoboraga kurya rimwe ku munsi kubera ubwoba. Ibiryo byari biharengera ngo abirwamagana benshi muri no mu babisabuye abari ahangaha bamaze kwibomora byarabatunze. Cyari igihe cyabyo ntawe nteri gushya, ku buryo nagiye kugura isukari 25,000 nayiguze 1,000 nyigura n'uwayibye hano turi muri Brenda aho najyanye abana. Rero hano Imana yatugiriye ubuntu, tumaze kwinjiramo byaragaragaye buri munsi bazaga hano kubaza kanaka byarangoye pe, kandi njye nawe nari mfite ndirira, byarangoye, ariko Imana ingirira ubuntu cyane cyane cyane. Hari umuzamu wagaye Gatagara wajyaga afasha, sinzi izina rye, ariko yajyaga akunda kubesha abantu baje hano baje gushakisha abangwerega ngo aho nta bantu barimo ubwa mbere tutaragenda. Nawe Imana izamuha amahoro kuko yarapfuye. Hanyuma tujya muri iryo cwaburindi, ariko 17 icyo gihe tugerageza guhunga, ariko ntitwasubiye murabyumva. Tuguma hano nza kumenya inkuru, hari ukuntu nari mfite abantu twahanaga amakuru rwose babaga muri uyu muhanda. Hari umusaza witwa Mbayiha hariya, sinzi uko ameze, ariko Mbayiha nubwo nawe yahigwaga yagendaga gikristo akajya kureba uko bariya baramutse, ko abandi baramutse iki, agasanga nijana mu biti rimwe na rimwe tukavugana. N'umugabo rwa Bukamba nawe aruhukire mu mahoro. Hari n'undi mugabo nabaje gupfa ariko par accident, uwitwa bari nabo wajyaga agemurira mu bitaro abantu basatuye inda aho bagize gute. Abo nibo twashobora kugenda tuvugana, uyamenye kuri akari kubwira aho hari iryo ukarivuga. Naje kumenya ko bazadutera, nsigara mpagaze nibaza ikigiye gukorwa, ntawe nabibwiye, nabo bose ntawe nabibwiraga, nanga kubatesha umutwe. Habwira abana ngo basenge, ariko kuko bo bari bagishobora hari ntibari bazi byabaye, nabarindaga amakuru yo hanze. Nabwira mugerageze musenge, jye singisenga uretse gusaba igitangaza. Byaje kuba rero ko mukotanya tugezeho kuri 20 ya tariki bari kutubomora cyangwa kuri 21. Imana itugira ubuntu, kiba igitangaza gikomeye cyane. Ntabwo ari ishema ryacu, ni ishema ry'Imana. Abo bantu bose babayeho nta n'umwe wapfuye. Urundi rugendo rwabaye rurerure, rwavugwa rugenze, ariko noneho ngaruke kuri aba bana batoya. Abana twari kumwe icyo gihe bari ingeri zose, narababwiye barumva, bafatana urunana. Hari aho twageze bakajya basaba amakarita y'akaranga muntu, sinzi wari ugiye kwikuramo umuryo urwara ahita yumva ko bidashoboka, ntawongeye kuvuga. Mwabana mwe aho muri indirimbo ya Rugamba murayizi, baririmba ngo twana twanye n'abaraza urukundo, uriya muzi kwiririmba. Ndagira ngo mwese muntize amajwi tubanze turirimbe igitero cya mbere rero, kandi tuyiririmbe tuyigira yacu, tuyiririmbe kuko tuyizi, tuyinjiremo, kuko Rugamba n'umuntu wari umukristo cyane. Tuyiririmbe rero kandi tuyigire yacu. Uwidini urimo iyo ari yo yose ni ikintu kitureba, n'Imana imwe twemera. Umve twana twanye n'abaraza urukundo, muzabona ibibagora bishaka gutamamira urwo rukundo, murabe maso hatagira